Wajya utangira wanegura. Mwongeye kwirirwa, abakunzi bacu. Yora ubukungu bana amaji imbere. Mwongeye kwirirwa, abakunzi bacu, tubirabifuriza icyumweru Batuma ariyo cyiza ngiyo. N'umunsi mwiza. Yimare se chéri, akira wa muturage. Umunsi ni dimanche rero, akazuba kameze nabi, ubanza hari nta n'imvura izongera kumanura. Rero se ntunsakurize njyewe. Unangwashi. Akira, genda unywe. Naze yicaye hano. Nawe no. Se ko mushaka kubimena. Y'amahwa. Ngaho nkashe. Azonza abantu. Urabona ko biba ari rwaserera rero, ziba ari induru. Yagiye guhiga nasenze. Senganya. Senga nawe. Imana y'amafunguro tugiye kurya, Yezu umumanure, tungure nawe, utunge ubugingo, kandi n'abatabifite ubasange. Turagushimira Mana ko waduhaye ifunguro rya none. Tugusaba kumana hejuru uzatumenyere ibidutunga, kandi tukaba tugushimira ko tugimuka mu kazi mu kiturinze. Amen. Ukaba urinze n'inshuti zacu n'imiryango yacu. Tubigusabye tukwizeye ku izina ryawe, amen. Ku izina ry'Imana Data nta Mwana nta Roho Mutagatifu, amen. Nk'uko bisanzwe iteka. Wowe urapfa bwa mbere ugakomeza. Ah, ya, byahiye, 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 byahiye. Nari nkumbuye agafiriti di. Hano hari umukobwa asigaye atuvugisha twese tugahungabana. Nari nkumbuye aka ni akavinyo. Ni akashi. Jisi se akiramo niba ari akavinyo. Ah, ba Yemwa. Twese tubwira papa ni akashi. Akajisi. Oya baby, reka ariko. Karabuze ko ari akaji, reka nkuvangire. Babarira, nshaka gutogosa ubwanwa kuri iri zuba, reba ufungurira. Yumva, wowe soma. Abe iyi ni ubwa mbere uyiguze. Nyine soma hano ushaka ugacire. Ariko nk'uya Kameze nka nushaka nk'ibyo unywa. ugacire. Oya. Nushaka ugacire, ariko soma wumve icyanga gafite. Wumviseho. Kize ku rurimi. Ni gusa. Ni gaze. Ururimi Sha abagabo we, ibintu munywa ntiyataye. Aho abagore. Twe twinywera utu tuntu nk'utu ngutu tuba turyoshye. Turese iyo ji utayimena mwana, akira. Imana ize ko yatinze gushira vuba. Azi ko icyo ushaka ko ishira. Yewe, nari nikumbuye ka mayonnaise n'agafiriti we. Igushire. Yewe. Iki? Washyizeho nkeya mwa. Umusiri ni nyinshi koko. Aryoshye. Aryoshye. Tracy. Tracy. Aryoshye. Aryoshye. Vuga ngo aryoshye. Vuga ngo aryoshye. Mbese nsigaje ku dufite tworoshye. Utu ni tubi, turabyibushya. Mbaye. Ariko be nawe namunoza. Nteka ziba zumye ngo uteka amabuye. Nazoroheje. Nateka izoroshye ngo zirabyibushya. Nazoroheje urakamya. Mbaye. Izi ngizi ubu zirimo amavuta, ubu ziracyabitse. Oya. Izi rero zatuma uzana ibiro. Uzana nyashi. Uzirya kangahe? Ariko ni ndende we. Wari uzi. Ibirayi Kabe byawe ngo- ushobora kuzirya byiza we. Urumva ko Bibaye nangahe? Ikiro? Ntabwo bibaho. Urebye intoranywa kuriya kandi irasa ikinigi se? Biragoye. Irasa ikinigi? Oya. Ntabwo imeze nka kinigi. 700. Yes. Biriya birayi ni byiza kabisa. Mbaze kwera. Babitoranyije. Izi mboga zawe ndumva ntazi. Kubera ibyo uri kurya. Ubundi bebe akangwera. Iyo twatetse ifiriti, impamvu nayirya yonyine nta kindi kintu kiriho. Salamu, utangiye gukura imyenda we. Kandi Ejo bundi ikiganiro dore ko gukora turi kurya iki twararyaga. Wari ugiye kurya. Kateresi kari kambaye ubusa hejuru. Byatumye rero niba hari umuntu washatse kwandika commentaire ntibikanga, ntuza YouTube rero buriya cyane cyane ibintu birimo abana cyane cyane. Bebe, aho ya ntabwo ari cyane cyane shu. Commentaire za Wapi. zifunga YouTube. Oya, ariko. Zifungira ariko Wapi. Ngabe mbere neza. Mwese mumbwire amacano angahe akoresha abana. Mbere neza. Eh? Biterwa n'uko- Urazi se njyewe aketse yuko Teresa yari yambaye ubusa hejuru. Nyine kandi aribyo mvuze. Yari yambaye ubusa. Ari nibyo Ntabwo mvuze. nuko yari umwana. Yabivuze ngo kubera ko twakoresheje hari harimo umwana yambaye ubusa hejuru. Byatumye Birashoboka. comment, iyo ukoresheje umwana nyine hari ukuntu nyine agaragaramo, comment barazifunga. YouTube izifungira, nanjye narebye mbona ntabwo bishoboka kuzandika. Bari kumpa mama, ariko Imana ishimwe. Bamuguha kubera iki? Ko nasenze nkacamo isengesho hagati. Ubundi mumuhere hano. Oya, mumbabarire, ushaka iki uretse ngo Teresi. Ngabyuka. Senga. Kono minwa bari mu Senga. Iyi shusho ugiye utugurira mbere. Senga. Sibyo? Senga. Hano ko na Teresa ayikunda. Iriya ji ntukayigure. Bebe, ndayifungura nkamaramo nyine isukari. Munywa amazi. Shyiramo amazi menshi. Munywa amazi. Amazi se si meza nyine ko mba ndi buyisangiye n'umwana, ndayifungura cyane kugira ngo nyine ubukana bwayo bumaremo. Ujye ukatugurira shu, sibyo? Ntukakabure mu rugo. Nicyo kiriho. Aryoshye, aryoshye. Afashe mayoneze nyinshi. Umusore yasubizamo. Nakunda se. Ibiyekeraho umuntu akayigira nijoro. Ntiyagira se, ntiyapfa. Ntakunda nyine niba arareba ikibazo. Hano izuba hanze rimeze nabi kugira ngo Akazuba karakubise muri akinuba gahita kagenda. Bewaze kunkandakanda. Ipfuko. Aha. Akajeko isura mu biki, akajeko kuri iri zuba kaba ari keza, kaba akarusho iyo uri kukanywa uri kurya, biba ari sawa. Beshyira akandi gafiriti cyangwa wahaze nk'umukobwa. Reba, ni ukuri kw'Imana. Burya uri kunyurira koko. Yahaze we. Yego, iyo firiti irashya shodo. Ubwo wurira babwiza ukuri. Aha turasuzwa abantu bari kukureba. Nanjye nunyurira ndaguha dore uyu nguyu ndamuguhereza. Abantu baraguseka. Tundebera ni ukuri. Aka kana rero muri aya kajya kagora mbese. Ubibere karivuyeho kana ryibagiwe. Bebe amaze iminsi 4 hafi 5. Ukibagiwe ibere rwose. Umunsi ni uwa 5. Ntabwo urenze ko bizashoboka kuko bakwiye. Uyu munsi ni uwa 5. Ariko Terasi inunu inunu. Aha. Inunu. Reka umwana uko umufasha niko agikura. Ariko ngufashe buri. Nashyizeho umubirizi umva. Agenda uramusharira koko. Mukomere mukomere mukomere. Ahita arereka. Turabashuhuje. Haleluya. Amena. Uguta amena. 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 Ntabwo muri kunshogosha mu nda. Ufite umukobwa hano ni umusazi rwose. Abakunzi bacu turi gutegura anniversaire ya Tracy. Wifuza kuzabana natwe, intwererano wayishyira kuri YouTube. YouTube hajyaho intwererano se? Haba hariho nomero. Ariko indi ntwererano irenze ni ukuzajya musharinga nyine tu nk'ibisanzwe. Mugatanga n'udukomenti twiza. Kimwe cyose. Tracy ntakiryama saa 6. Birabareba. Nyine tujya mu cyumba tugiye kuryama ariko agasinzira nka saa 10 wumve ngo ejo yasinziriye saa 11. Bari gukora iki? Abari gukinira mu cyumba. Yikinisha. Oya nyine nanjye ngomba ndeba. Tuba turi gukinira. Teresi. Wowe ukinisha mu cyumba? Tracy mu gihe wamaze gukina na mama. Reba do. Iyo turyamye do ni ibi ngibi ntabwo nshobora kuryama Tracy areba. Teresi suza tante. Aragenda. Tante mama Nesi. Mama Nesi komera bye bye. Musuhuze. Bye bye. Bye bye. Mubwire ngo amakuru. Au revoir, Mumeze au revoir. mute? Mumeze mute? Mubwire ngo ndabasuhuza. Ati bye bye. Ndabakunda. Au revoir. Muvanga. Au revoir. Au revoir. Ibyo ntabyo yamenya nawe. Tracy, Tracy, mubwire ngo ndagukunda. Mubwire ngo ndagukunda. Vuga ngo I love you. Ibyo gutamira igitoki bije. Tracy, vuga ngo I love you. I love you Mama Nesi. Mubwire ngo ndagukunda Marene. Marene. Vuga Marene mu muturage. I love you. Yewe bizagora. Shushu. Sheri. Vuga ngo Sheri. Shu. Tracy, papa we yampamagaye ngo shu cyangwa se ngiye muhamagaye ngo shu. Cya Tracy nacyo kiragenda ngo shu. Kikatwigana. Ati Marene shu. Vuga ngo Marene shu. Kurira we. Shabana we yo. Njye nzi no kurya. Nizere ko atakuyemo imyenda. Batongera gufunga kubera. Yambaye se imyenda. Ah, guys, njyewe rero ndahaze. Sha, ni ukuri pe. Nkashimira madamu wanjye wateguye. Aba ari akazi katoroshye buriya guteka. Nkaba mbifuriza icyumweru cyiza mwese aho muherereye, abagiye gusenga n'abatabashije kujyayo. Ariko niyo utagiye buriya no mu rugo ushobora kwiyambaza Imana, ntaho Imana itakumva. Cyane. Ya, turabashimira mukomeze mugire ibihe byiza. Ubu natwe tugiye kumva ubushyuhe bw'iri zuba. Nubwo njye numva ndi Ese kutari kunywa shu? Cheers, chérie. Na bébé, inywa bébé. Amuturage. Bye bye. Bye bye, nawe utaha. Bye bye. Bye bye. Ese bye bye. Mwah. Vuga ngo bye bye. Mwah. Mwah. Mwe. Bye bye. Mwe. Bye. Bye bye. Bye. Turabakunda. Subscribe, share na comment. Vuga ngo share. Mukore share. Amuturage.